Ririya risaza rirera ubwanwa, ubwatsi. Ufite ubwatsi bwinshi cyane, ariko Ariko aha ngaha ntabwo tumuhereza amani. Umva, ndabwahira, ariko shaka yagufashe. Agufashe leta. Ngo aribwo turahira twirebera, ariko riraje twanarimena, ubuse ryaducika ubu. Dore muri ino minsi nateruraga ritensi igihe nakoze. Imana ibyihorere. Nta ducikira. Aya, reka nahire. Naza turamuhindukira. Ibi ni ibyo, ni ibi. Nawe turamukubise. Aya. Eh, dore ubwatsi. Bagufashe ngo Twagira ngo ni inka. Ngakujyana. Mwana, burya we na burya we. Ngakujyana ku basirikare, man, ngo Oya, oya, si ejo bundi. Kanyamigina aramutse adufashe. Ariko umva, man, ariko numvishe iryo rizembe ngo n'ubundi ni irya feke. N'ubundi ni ya ntare, ni ya ntare itontoma. Aba nibo bamariye ubwatsi sha. No. Kino kivuye, twiruke cyangwa tugikubite? Ariko yongeye mubwire bitewe n'uko Yewe, reka natwamubwire. Reka, turi abantu batatu. Turi abantu tumuhane njyewe, reka sha ngende. Umva wamujyama, umva wamujyama, uriya musaza atera inkoni. Ndamwica, ndamwica. Twataka turakwica. Twataka turakwica. Twataka turakwica. Uriya risaza rirahaja. Uzi ngo naneshe. N'ubundi twakeye. Aherukaga mu mazi kera muri radiyo baduteje. Kari agasaza, nubwo kananutse, ubonye ubugome bwako mazi. Ariko ababwiye ririya viye ni ribi cyane. Nuko mutumva Yewe, amazi. numvaga tugiye kubakubita. Uzi ukuntu nabyumvaga, man? Numvaga ko tugiye kubakubita kuko twari bakuru. Aya man, iriya viye njyewe nababwiye mwegeza amajeri ya feke. Kari agasaza kubera kananutse, numvaga ko tugiye kubakubita, man. Ariko buriya Twakayobya, ariko ntabwo Twagatize ku ubutaha ni Se sha. Urashitse sha. Ase viye. Muryame hasi, mwamba, muryame hasi, muryame hasi.